Okay, tumanuka ku kibuga. Tumanuka ku kibuga Emirates Stadium, tumanukana na Bombo Chocola, tumanukana na Mutu bataye zigezweho, tumanuka twikira ndetse tuhashimika hatwika. Akurikiye Mfata Ikiganza TV mbanje kubasuhuza amahoro y'Imana. N'umunsi muri kumwe na Leonidas Hatungimana Musaleziane, abenshi bazi ku izina rya Dembaba. Mfata Ikiganza TV rero uko mubimenyereye ibagezaho impano z'urubyiruko, ikabagezaho ibyo bagenda bakora bahanga, abaririmbyi, ababyina ndetse impano kugenda bihangira n'imirimo. Uyu munsi turi kumwe n'umusore mbona ukeye cyane. Aratangira twibwira twidondore atubwire ese atuye he. Murakoze cyane, ndamwakiriye mu izina ry'abanyamakuru ba Mfata Ikiganza TV. Okay, murakoze kuba mumpaye ikaze. Nkuko rundi nawe mwabyiboneye, ndi umusore, ndi umuhungu w'imyaka 19. Abantu banzi cyane cyangwa se bakunda kunkurikirana mu bikorwa byanjye bitandukanye. Nitwa Irakiza Vivence, ariko abantu benshi banzi ko izina rya Lucky James cyangwa se Mushubataye, Irakiza Lucky James n'andi mazina atandukanye. Ese Lucky James byaje bite, byaturutse? Okay, kugira ngo njye kwitwa Lucky James nuko nabashe kuba naba umuhanzi, n'ubu ngubu ndi umuhanzi, nakoze indirimbo zigiye zitandukanye, iryo zina ryo nkoresha mu buhanzi. Murakoze cyane. Uyu mwanya ugiye kudusangiza, hashi iminsi twumvise ngo wihangiye umurimo. Ese ibyo byo bari byo? Nibyo koko, nta na kimwe bigeze babeshywaho. Ukivuga kwihangira umurimo nari nakubwiye ko nitwa Mushubataye. Mushubataye. Ubundi bwa mbere na mbere njya gukora icyo gikorwa kugira ngo njye kwifata iryo zina, nafashe capati. Capati nkora ubushakashatsi nongeramo ibindi bintu produits zanjye, nshaka igishoro cyo gukora capati nshya izinze. Capati ngiye kubwanye nayise Lucky, ariko bitewe nuko hari ukuntu bari bazi indi capati yaje mbere baza kwita Mushubataye. Capati yangiza gufata Mushubataye gutyo, ndetse bamwe bayita Lucky, abandi bayizi ko yitwa Mushubataye. Capati nziza iryoshye mwimerere, ndetse ubu ngubu nakubwira ko yatera imbaraga, ikakurinda indwara ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Mushubataye ubwo rero itandukanye n'izindi capati tumenyereye. Ucyumva Mushubataye ubundi harimo agashya, innovation nkuko babyita hanze aha ngaha, nibyo biba biri muri iyo capati yanjye gusa, ndetse n'ubundi buryohe budasanzwe. Ese Lucky, woba uri umunyeshure, bimeze bite, byagenze bite, ufatanya imirimo yawe n'izindi nshingano? Murakoze. Okay, urakoze cyane. Ubundi twagiye muri corona, abandi bagise ngo ni corona vacances, ariko nge navuga ko nayise corona job creation. Nashoboye kuba nakihangira umurimo, nza gukora igikorwa numva nagitangiye mu kwezi kwa karindwi. Kugira ngo njye kubona igishoro nanje gukora ubuyedi, nza kunyonga igare, nshaka amafaranga kugira ngo njye gukora icyo gikorwa. Igikorwa naratangiranye ibihumbi 50. Ibihumbi 50 nza kugenda nkora ibikorwa bigiye bitandukanye. Natangiye nkora Mushubataye zigera nko kwijana ku munsi. Mushubataye yagiye nzizunguza ahantu hagiye hatandukanye, abantu bagenda babikunda, baza kugira aho bampa igitekerezo cy'uko najya njyana mu alimentation amwe mu mujyi wa Muhanga. Murakoze cyane. Ariko umuntu ariko arabumva yagira ngo ibintu byose byagiye ari gutambuka kuri matera. Ese hari imbogamizi woba wagiye uhura nazo mu kazi kawe ko gukora capati zagiye zikundwa n'abantu benshi? Okay, imbogamizi zo ntago zabura mu kazi tujye dukora gatandukanye. Urabona ko nk'ubu nshobora kuba naratangiye ibikoresho bigura amafaranga make, nyuma bikaza kura, ariko nubwo byakurira nashe kuba nashaka inyungu ndende kugira ngo nze kuba nakora n'ibindi bikorwa byanjye sinze gutakara. Zindi mbogamizi nuko twasubira ku ishuri, yego si byaje kumbera ikibazo cyane kuko nanjye narabishakaga, ahubwo nagiye aho ninjira mu byo kwiga cyane, akazi nsa nk'uko agiye ku ruhande, ariko nabwo ubu ndacyagakora gake gake, nashe kuba nashyiramo abakozi bafite business ihamye. Murakoze cyane. Abantu bakurikiye Mfata Ikiganza TV mushobora gukora subscribe kugira ngo tubashe kujya tubagezaho ibi biganiro n'izi mpano z'aba basore bacu. Noneho rero nagomba nkubaze, ese hari akajambo wageza ku rubyiruko rugukurikiye? Mbwiye ikintu cyiza cyane.
biragoye kubona umusore ungana nkanjye yavuga ngo agiye gukora umurimo. Urabona ko abantu benshi tungana ntabwo bikozwa iryo jambo, bitewe n'uko aba ari abantu batikora nuko byahanze aha ngaha bari muri hahiye koko. Niyo mvuga ibiri hanze aha ngaha ntabwo yata iryo jambo avuga ngo agiye kujya gushinga umurimo, yemere ajye gufata ibintu abikore cyangwa se yishakiye n'ibindi bintu byo gukora. Biba bigoye cyane, ariko rero ikintu nabashishikariza, urabona ko nanjye ndabashije gukora ibintu bigiye bitandukanye, nza kwihangira umurimo. Ubu ngubu ndi umusore w'umunyeshuri, niga muri senior 4, niga hege, ariko ubu ngubu nubwo niga mu kwezi ntabwo naca munsi y'50, niga mpembwa, kandi mpembwa n'umushinga wanjye nihangiye. Ibintu biraryoshye cyane, biranashimishije, ni impano abantu benshi bakundaga, kandi umwe wese yageramo akumva ariyumvise arisanzuye. Ese mu ruhande yo kwihangira umurimo urangije kudusangiza, hari izindi mpano waba ufite wageza ku bagukurikiye uyu mwanya? Okay, uvuze ikintu cy'impano, numva bundi igihe uvuze impano nta kintu kinshimisha nkacyo. Lucky James nigeze kuba niga muri groupe scolaire Munyana, ari umunyamakuru mu amakuru asanzwe. Ndibuka ko naje kuba n'umunyamakuru wa mbere ku kigo, n'ahandi nagiye kwiga muri Saint Dominique ndacyari umunyamakuru. Nuwese nkora ibintu biganiro bigiye bitandukanye. Lucky James ndi umuhanzi, Lucky James ndi umusizi, Lucky James nkina comedy, ndetse Lucky James nagira n'indi mpano yo kwihangira umurimo runaka. Murakoze cyane, muvuze mu mpano zo kuba umunyamakuru. Nagomba nkubaze, ujya wumva bogeza imipira, se aka kanya hari akantu wageza ku bagukurikiye ukongeza nk'umupira rwose tukumva turi mu kibuga? Okay, urakoze cyane, reka nze mbahe ikaze. Okay, tumanuka ku kibuga. Emirate Stadium, tumanukana na Bombo Chocolat, tumanukana na mutu bataye zigezweho, tumanuka twikira ndetse tuhashumika hatwika. Murakoze cyane Lucky James. Ese wavuze no mu mpano zo kuririmba, hari akantu waturirimbira akanya kadatwaye nk'amasegonda nk'icumi wenda? Okay, zakwereka urukundo, nkwereka amaniga, nkwereka umuryango, wowe uteye ukwawe watembitote nahaye agaciro, sinaguhaye igiciro, ego mukunzi wanjye mu mararo guhumutima wanjye, mukunzi wanjye nza gukunda bigeze kubicaka, nza gukorera byose ushaka, nza gukiza kurinda ahantu hose ugiye niwe kana. Murakoze cyane Lucky rwose ari mu mpano zose. Wavuzemo na comedy rwose nzi, hari comedy bakina, uri umugabo, uri umudamu, uri umujura, byose. Ese umunsi umwe nibaze ko uzaza wabyiteguye neza ukabidukorera? Cyane, ndetse nuko kuba nazaza kera nabiteguye, n'ubu ntago ntagendera. Twagiye. Ariko hari ibintu bijya binsesa koko, ugasanga nk'umuntu arikoze agiye gusenga nta nituro. Ese ubona ko padiri arya iki? Njyewe ubundi nkiri umupadiri, hakaba n'ubwongo ntantano kugira ngo sinakoze ibintu byinshi, we byarananiye. Nabaye umupadiri akandi 9 kangahe, ntago byiba. Ariko naje kuba umupadiri bakajya banga kuza gutura. Bure abantu batatuye biza na padiri ubusa. Padiri agera uko abantu gasabura twigiceri cy'icumi. Igiceri cy'icumi yari Ukaristiya y'amafaranga angahe? Ukaristiya bura wayigura ngahe? Umugati wa Ukaristiya wayigura ngahe? Urakoze cyane Lucky, ubwagatura igiceri cy'icumi kandi yaje kuraba capati wawe kuri 500. Murakoze cyane. Ubu rero nashaka ugeze ku bagukurikiye, se nk'umuntu yakushaka yabona nimero yawe bigenze bite? Watubwira ka nimero kawe hanyuma yego. Okay, nimero yanjye ku muntu ushaka ko namugira inama cyangwa se ashaka kuza guhaha ibikorwa byanjye cyangwa se ashaka ko yantumira no mu gitaramo. Yego. Yampamagara kuri nimero ya telefone igendanwa 0788 46 24 698. 698. Murakoze cyane abari badukurikiye, tubifurije gukomeza mugubwa neza na gahunda za televiziyo Mfata Ikiganza. Mukore subscribe na like kugira ngo impano z'aba basore bacu zikomeze kujya ejuru. Murakoze cyane, mwari kumwe na Dembaba umusareziyani.